ni kushuru ya gata tu IPRC East itegurizi gahunda harimi chichiro chawa na vigamu mashura banza vigish kwa mchisi kwe Space for Children ni chaviga mashuri isumbuye vigira muri make them job creators ubuhamya bw'abana bakurikiriza gahunda urumvika na mikizere cy'ubuzima bwiza no kwikorera mu gihe bazaba bakuze impamvu nziga ni kugira ngo mitemo umwuga kare kugira ngo nimbashe kugira ngo ninkura nzabashe kumenya icyongora aba narize igikoni guteka guteka burete chapati sambusa keke n'imigati iyo ngiyo nibamara kubona ko nshoboye nkagenda nk'instara niyo nakenstara bwa mbere ngatangira kubuntu ntacyo nkabanza nkimenyekanisha icyo giye nimara kubigeraho ugurumva akazi kazaba kabonetse nimba ngiye guho mipine nimba ngiye gusuka amavuta nkayahindura mu modoka ibyo byose nakazi natojwe hangaha katazansa gutega amaboko saba kazi ahubwo ngiye ubwanje nzihangira Madame Kazere Judith umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba avuga ko izi gahunda ziri mu cyerekezo cy'igihugu cy'uko Rwanda rugira ubukungu bushingiye ku bumenyi bw'abaturage ngo ni nayo mpamvu zikwiye gukorerwa ubuvugizi kugira ngo zaguke haba mu gace IPRC East ikoreramo kimwe no mu gihugu hose agaciro ka mbere nuko bigaragaza byuzuzanya cyane n'icyerekezo cy'igihugu cyo kubaka umunyarwanda uzagira bwa bumenyi koko butuma agira ubumenyi ngiro akagira icyo yimarira mu buzima bitamusabye ibintu byinshi cyane twumvikanye rero ko tuzabiganiraho tukareba buryo ki niyo twabikora mu buryo bwa mituweli ababyeyi bamwe bakigikira abandi iyi gahunda ikaguka ikagera ku bana benshi batuye hano mu karere ka Ngoma bakagira ayo mahirwe kuko baturanye n'iki kigo cya IPRC Engineer Musonera Ephraim umuyobozi wa IPRC East avuga ko izi gahunda batangije mu karere ka Ngoma zitagoye ku buryo n'andi mashuri yazitegura igikuru ngo nuko impande zose bireba zakumva agaciro kazo kandi nk'ishuri ryazitangije ngo biteguye gutanga umusanzu mu kwaguka kwazo icyo tuzakorera rero twebwe nuko yisobanura kuyibwira abandi bayobozi b'ibigo muri rusange abayobozi b'ibigo by'amashuri yigisha imyuga n'ubumenyingiro tuzabasobanurira ibikubiye muri iyi gahunda n'abazashaka kuba bayikoraho urugendo shuri bakaba baza hano bakareba uko igenda nk'umwaka utaha tuzabakira neza kandi tuyibasobanurire twiteguye kuba twatanga ubunararibonye tumaze kugera muri kino gihe cy'imyaka itatu tumaze dukora ino gahunda ku buryo iyi gahunda yaba gahunda y'igihugu aho kugira ngo ibe gahunda ya IPRC East Usibye ubumenyi bahabwa mu myuga itandukanye aba bana bafashwa kwiyumvamo ubushobozi bwo kwihangira imirimo hakiri kare bakagaragarizwa n'amahirwe bakikije bashobora kubyaza umusaruro aho kuzahora bahanze amaso abatanga akazi Alex Namahoro Ingoma